hari hariho umugabo mubi cyane uwo muhungu ndetse yari yitwa Rujonjori yari mugufiya yari yacitse ino ikirenge cyaranungubutse ndetse n'ukuboko kwari kwaranungubutse ijisho naryo ryari ryaravuyemo ariko kera umuhungu wabaga ari uw'umugabo yabonaga umukobwa ku ngufu nuko bidatinze aragenda yumvikana na se w'umukobwa ise w'umukobwa aza kwemera ngo umuhungu azature kandi umukobwa adashaka nuko umuhungu atura inzoga za mbere bashyiramo imiseke baranywa ibicuma sinakubwira reka abandi barabyina nuko umukobwa abagiye mu gikari ati nkazasanga Rujonjori ndakambura data ruyange Rujonjori afite amaguru aho ni nka inyamanza ruyange Rujonjori afite umunwa aho ni nk'uw'impende ruyange Rujonjori afite inda aho ni nk'ishwima ruyange none nkazasanga Rujonjori ndakambura data ruyange ise w'umukobwa ati rwose uzagumye uture ati kuko umukobwa nije umutegeka nawe urareba ntiyitegeka arongera atura izindi nzoga Rujonjori eshatu igihe bamaze ebyiri nibwo umukobwa wongera kuja inyuma y'inzu ati nkazasanga Rujonjori ndakambura data ruyange Rujonjori afite amaguru aho ni nka inyamanza ruyange Rujonjori afite umunwa aho ni nk'uw'impende ruyange Rujonjori afite inda aho ni nk'ishwima ruyange none nkazasanga Rujonjori ndakambura dawe ruyange nuko tuzazana izo kubaza umunsi uko ari ukuba ati uko umwana nije wamubyaye nta wundi uzakubaza inkwano Rujonjori azana izo kubaza umunsi azigejeje aho ngaho nibwo se w'umukobwa amubwiraga atumva agenda ati nugera iwanyu ku cumweru uzaje mu shamba nzamwohereza n'abandi bakobwa maze uzamufate nta muntu uzajya kuvuga iwawe kerekanje se w'umukobwa nuko nibwo umukobwa bamwoherezaga mu shamba mu buryo se yabisezeranye na bene se aragenda wa mukobwa ageze mu shamba aciye umugano rwa mbere guvamo inzoka yari afite mwene se yitwa Karuyenzi ngo ya Karuyenzi wa mawe mawe zawe n'inyuma ngo nshiye umugano uva amaraso mawe zawe n'inyuma ngo ireke turagucira mawe zawe n'inyuma imigano arayireka kuko yari atonzwe nuko yongeye guca ugundi guvamo inzoka ngo ya Karuyenzi Karuyenzi wa mawe mawe dawe n'inyuma ngo nshiye ugundi guva mu inzoka mawe dawe n'inyuma ngo ireke turagucira mawe dawe n'inyuma arayireka baramucira kuko bari bari kuri porogaramu rero basezeranye na se w'umukobwa baramusiga bamutonzera imigano 20 ageze hepfo biramunanira ati ya Karuyenzi wa mawe mawe dawe n'inyuma ngo yamiganira naniye mawe dawe n'inyuma ngo itahitanu hasigari icumi mawe dawe n'inyuma atahitanu hasigari icumi ageze hepfo kuko intege zari zacitse nayo iramunanira ngo ya Karuyenzi Karuyenzi wa mawe mawe dawe n'inyuma ngo yamiganishubije kunanira mawe dawe n'inyuma ngo ituze twigendere mawe dawe n'inyuma arayita abayitereye kuri Rujonjori kuko ari ku nama Rujonjori azana inkota avuga ngo ugiye muko ngo nkazasanga Rujonjori ndakambura data ruyange Rujonjori afite amaguru aho ni nka inyamanza ruyange Rujonjori afite inda aho ni nk'ishwima ruyange Rujonjori afite umunwa aho ni nk'uw'impende ruyange none nkazasanga Rujonjori ndakambura data ruyange
ya karurenzi karurenzi wa mawe mawe dawe nuni ma mbuye na chachinya gongo ni unzonjo i mawe dawe nuni ma ngo chile chuze tujendere mawe dawe nuni ma ngo afuze ngo ikira ngo nkazasanga ruzonjo rinda kambura dawe yanje Rujonjora fita magura honi nga inyamanza uyange Rujonjora fita inda honi njishku ima uyange Rujonjora fita mungo honi nguwi mende uyange Nuko amukubiti ngota amuchivera rijana satu amukobwa na wonye kwa yarambenze kwa tazana ansanga Nuko isaturi igicucu kuko wishe umukobwa kandi waramuhawe na se sinje wahera Kahera ruzongere wasabi umugeni kumwica muramutse